Nasanze kwa muganga ari cyera rwaye. Ikibyimba mu nda. Hanyuma tugeze CHK nyine. Ubu turi CHK. Yego. Naho turi gukorera ubuvuzi, ubu kwivuza. Nabo bamucishije muri scanner basanga afite ikibyimba aho bita kumurera ntanga cyangwa se kumuyobora ntanga. Cyatangiye numva mu ndi mu nda hanjye cyane. Kuba nagira najya kurita ibikanga. Haza nyine mu nda numvajemo akantu gatonya mu nda kakabuye. Igihe ndikura mu nda ariko hanjya. Abanjije kwiheba numva nyine umuntu ikibyimba mu nda byamubaga agahita apfa. Ariko gusa nyine bambaye hafi abantu benshi barakambwira ati nta kibazo azakubaga Imana ni ikuzi kandi uzakira. Kandi koko nasanze ari byo. Imana ni mbizi ko nzapfa naribe nzapfa. Ushize tuganira na Sandra twamaje ati se Sandra ufite papa ufite mama aratubwira ngo afite mama gusa. Afite mama wenyine gusa. Papa we yarapfuye. Papa we yarapfuye atarapfuye ntabwo nanjye mbizi. Kuko mperukana nawe mfite inda ye y'amezi atatu. Ubwo rero sinakubwira ngo abaho cyangwa ntabaho. Kuko mvuze ngo yarapfuye nabwo naba mbeshye. Yego. Nkimara kumva ko yitabye Imana narababaye kuko nari namufashe nk'akuzukuru kanjye. Yego. Narababaye ariko ndavuga ngo ubwo niko Imana yabishatse. Hejuru basanga ari muzima. Ariko mu nda bamucishije muri ekogarafi basanga afitemo ikibyimba. Yego. Basanze afitemo ikibyimba rero. Nibwo bampaga transfer ya CHK. Yego. Nibwo rero nahamagaraga mukuru we ndabimubwira. Ndamubwira nti twararangaye kubona tutarava. Hejuru basanga ari muzima. Ariko mu nda bamucishije muri ekogarafi basanga afitemo ikibyimba. Yego. Basanze afitemo ikibyimba rero. Nibwo bampaga transfer ya CHK. Yego. Nibwo rero nahamagaraga mukuru we ndabimubwira. Ndamubwira nti twararangaye kubona tutarashuri. Handigaga Kicukiro. Nyuma yuko kuko nago yari gukomeza kujya kwigayo kandi adafite ahataha. Inshuti bakunze basoje abari mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba ndetse mu mujyi wa Kigali. Tutibagiye nawe mwese muri hanze y'u Rwanda, aho waba uri hose wumva ikinyarwanda, turagusuje mu izina rya Yesu. Kuri uyu munsi tukaba turi kumwe n'umumama ndetse n'umwana we nyirizina. Uyu mwana muramuzi, abenshi muramuzi, yitwa Isimbi. Akaba ari umwana wari uri kujya ku ishuri, agiye ku ishuri ageze ahantu mu gashyamba ahasanga bahajugunye agahinja, aragatoragura akajyana ku ishuri. Gusa icyo gihe byaje kurangira ako kana katabayeho, kitabye Imana kubera ko kari kakonje cyane, kagize umwuka muke, birangira kitabye Imana. Ariko kuri uyu munsi tukaba twamusuye iwabo mu rugo, hahandi yari ari ni kwa mukuru we, murabizi. Uyu nguyu uri imbere ya kamera zo ni mama we nyirizina umubyara mu nda. Mama tubahaye ikaze. Murakoze. Nanjye mbahaye ikaze. Witwa nde? Nitwa Mukamenya Imana Eugenie. Bakunda kunyita mama Sandra. Yego. Sandra n'umwana wawe? Ye, n'umwana wanjye n'ifura yanjye. Ufite abana bangahe? Mfite abana babiri. Mu minsi yashize ugiye kumva wumva Sandra ngo yatoraguye umwana, wabimenye ute, wabyakiriye ute? Narabimenye nyine barabimbwiye, barampamagara barambwira, mukuru we nyine arampamagara arambwira ati Sandra yatoraguye umwana w'umuhungu, yamwise n'amazina. Umva biranshimishije nyine, numva yakoze igikorwa cy'intashyikira, cy'intashyikirwa. Ndababaza se ako kana kariho? Barambwira bati kariho, kari mu maboko y'abaganga. Byaranshimishije rero. Isimbi yakuti yakoze igikorwa cyiza no kuba ako kana katabayeho. Yego. Ubundi Isimbi nkawe wareze, Isimbi yakuze ute? Isimbi yakuze ari umwana nk'abandi. Yakuze ari umwana ucisha make. Yego. Ubaha. Ugira urugwiro, ukunda abandi bana cyane. Rero kuba yari yakoze kiriya gikorwa cyo kubona akana ntagasige akagatoragura, ni impuhwe n'urukundo twamutoje twe twamureze. Ntabwo yaca ku mwana, kandi abona uwo mwana akeneye ku muntu uwo ari we wese, nako si n'umwana akeneye ubufasha ngo amuhiteho yigendere. Haramufashwa uko abishoboye.
Yego. Isimbi mama wamubwiye ko watoye umwana ryari? Ikibo. Ikibo. Wese umuhamagara? Eh mukuru wanjye yese amuhamagara. Yakubwiye gute? Mama. Yarambwiye ngo ndakoze ndamushimishije. Yego. Mama ukijya kumva umwana wawe yakoze igikorwa nka kiriya. Urumva hari abanyeshuri benshi ngo hari n'abamama bakuru baba bahaciye ariko birangira wenda batamutoye ariko umwana wamugeze aramubona nkawe wabyakiriye ute wabyakiriye neza nyine byaranshimishije byanyeretse ko urukundo twatoje Sandra tutavunikiye ubusa twamutoje urukundo cyane cyane ko twavutse mu rugo rusenga Imana kandi urugo rusenga Imana ijambo ry'Imana ritwigisha gukundana ritwigisha urukundo byanyeretse ko rero Sandra yatekerenge mu byo twamwigishije tutamwigishije ngo bice mu gutwi bisohokere mukundi ahubwo byaranshimishije cyane byatumye naravuze ngo azakomereza aho ngaho yego uriya mwana yo mukigira amahirwe akabaho mwari kwemera gukomeza kumurera okay uriya mwana agira amahirwe akabaho twari kumurera kuko nubundi turi ababyeyi turi abarezi yego uriya mwana yabaho twari kumurera kandi agakura nk'uko nabandi bakura cyangwa se bakuze ukimara kumva ko yitabye Imana ababyakiriye bite ukimara kumva ko yitabye Imana narababaye kuko nari namufashe nk'akuzukuru kanjye yego narababaye ariko ndavuga ngo ubwo niko Imana yabishatse niko Imana yabishatse kuko ni idushyira hano ku isi kandi ikaduha n'ubusima ndavuga nti ubwo rero kitabye Imana buri Imana yabonye urugendo rwako ariho rugomba kugarukira yego ihe byarambabaje ariko nanone ntabwo wakomeza kubabara kuko Imana buri ifite inzira yayo ukimara kubona ko uyu mwana urumva yatoye uruhinja wagiye uhura n'abantu benshi inshuti abavandimwe benshi bari bakuzi bazi ko uri na mama wa Sandra niki bakubwiraga barambwiraga ngo ufite umukobwa ufite umutima ukomeye umukobwa wawe ni intwari umukobwa wawe ibintu yakoze ntabwo twari twakekaga ko yabikora bose baramushimiraga kandi nkeka ko n'ubu ngubu bakimushimira birumvikana Sandra wabaye intwari yego nase ubu ngubu hari feedback ukibona nyuma yuko uriya mwana yitabye Imana ndayibona abantu baracyahamagara bakanshimira ushize watubwiye ko bari bataraguhemba baje kuguhemba barampembye baguhembye iki banyambitse ikamba ibama na mvirope bakwambitse ikamba ryari tubwire uko byagenze kuko ntitwabimenye baraguhamagaye nyine story barampamagaye ndi nari ndwaye nyine mfite na rendezvous kujya kwa muganga arampamagara arambwira ngo mwihangane mbashe kubageraho fata moto nyine ndagenda ndabitaba nsanga ni ukugira ngo banyambike ikamba kuko bari bafite n'andi bari guhemba bakoze ibikorwa byiza nyine bitandukanye nanjye barampemba muri abo nibandi bari bari kubahemba umuyobozi uhagarariye akarere ka Kicukiro n'uhagarariye akarere ka no bakimara kuguhemba urumva wabyakiriye ute byakiriye neza neza gute narishimye nuko wabivugaga byari byiza kubona ntinamba ikamba nziza byaneye imbaraga iyo kamba bagoye ni iry'iki nibyo nuko natoraguye uruhinja Mama Sandra tumusanze ahanga turi ni hehe? Ahanga turi ni mu karere ka Nyarugenge. Mu murenge wa Kigali akagari ka Kigali umudugudu wa Gisenga. Ubushize twamusanze mu karere ka Kicukiro. Yageze hano gute? Sandra kugira ngo agere hano. Yagize uburwayi nyine kubera ko yabanaga na mukuru we nari namuhaye ngo agiye kwigaho ngaho atahayo. Yego. Agira uburwayi mu nda. Kumuvana yo ngira ngo mbashe kumukurikirana nyine njye kumuvuza nuko yageze inaha ujya kutubwira uko wamukuye nyine uko byagenze
uko byagenze nyine Sandra yararwaye kimara kumenya karwaye kimara kumenya karwaye mu kiruhuko nyine cy'ukwa kane naramuvuje muhi imiti arayitwara aragenda arayinywa ariko ntiyagira ikimumarira n'ubundi uburwayi bukomeza kwiyongera nibwo rero bampamagaraga ariko umuganda rusange barambwira bati Sandra yarembye yarwaye yego ndababwira nti ariko Sandra mwakagombye kumujyana kwa muganga yego noneho umubwira asaba gahushya ku ishuri yego azaze mujyane kwa muganga tumenye ikibazo afite mu nda yego wa gatandatu urarangira undi wa gatatu twatangiye nibwo bamunyoherereje aciye icyo umwe yego afatwa no mu nda ariko wa gatatu nyina mukuru warabimbwira abimbwiye ndamubwira nti noneho narababwiye ngo mumunyoherereze mujye kumuvuza ariko cyumweru rero nibwo bamutegeye nyina araza kuwa mbere rero nibwo nakurikiranye uburwayi bwe yego mujyana kwa nyiranuma abantu transferi y'Inyarugenge Inyarugenge bamucishije mu cyuma hejuru basanga ari muzima ariko mu nda bamucishije muri ko garafi basanga afite imiti byimba yego basanze afite imiti byimba rero nibwo bampaga transferi ya CHK yego nibwo rero nahamagaraga mukuru we ndabimubwira ndamubwira nti twararangaye kubona tutaravuje umwana hakiri kare none uburwayi bwe bukaba bwaramurenze arangije arasubiza SMS arambwira ati ni wowe uzi kurera neza uwo mwana umuhamane sinkimushaka ngira ngo ni n'ibintu byoroshye yego ariko birangira nyine Sandra mukuru yanze kwasubira ku ishuri handiga gakicukiro nyuma yo kuko nagwa ari gukomeza kujya kwigayo kandi adafite hataha ubwo nyuma yaho urumva mwasanze kwa muganga ari kera rwaye ikibyimba mu nda hanyuma twageze CHK nyine ubu turi CHK yego naho turi gukorera ubuvuzi ubu kwivuza nabo bamucishije muri scanner basanga afite ikibyimba aho bita kumurera ntanga cyangwa se kumuyobora ntanga yego banyohereza mu bitaro bivura abagore umuganga kwa muganga uvura abagore yego bamparandevuye ejo mu gitondo ko turi buge aho bita muri clinic agahura n'umuganga ari wuri gufata umwanzuro wa nyuma yego babwiraga ko mu kumuvura bazamubaga bizagenda bite byanga bikunda no kumubaga Sandra umeze ute umeze neza kandi urwaye sinundi navuga ko ndwaye umuntu ari hagararaho kandi ubushize duhura bwa mbere twasanze urwaye mu nda n'ubundi nyine ibyo ndwaye ujya kutubwira urwaye bwawe uba wumva umereye ute ubwatangiye ute ubu ngubu bugeze cyatangiye numva mundi mu nda hanjye cyane kuba nagira najya kuri toyi ibikanga haza nyine mu nda numvajemo akantu gatonya mu nda kakabuye igihe ndikura mu nda ariko hanjya ndabaye nyine uba wumva arahagana yakurya mu nda yose ntabwo wamenya aho ariho ubwo wumva mu nda hari kurya ugiye kwa muganga byagenze ute ntangiye kujya kwa muganga igikondo barambwira ngo mfite amibe imiti y'amibe nigira ikimara n'undi mu nda hakomeza harandya ahubwo harushaho kundya cyane ndataha ndi muri vakanse njya kwivuza ahandi mama ari wonjyanye yongezeyo naho wambonamo ngo amafenigisi amanuza mu maraso aho bampa imiti ndagenda ndayinywa nyine nabyo biranga noneho mu nda hakanga cyane ubwo nkweye imiti nubwo n'imiti itayo yangenewe ibyo ndwaye ku nda hakanga cyane muva aho ngaho mujya he nibwo mu nda handiye cyane ariko wa gatandatu ku cyumweru ndataha ku wa mbere njya kwa muganga bampa taransiferi njyana mu bitaro bancishije muri ekogarafi barabona ikibyimba
kumenya ko ufite ikibyimba mu nda wabyakiriye ute abanjije kwiheba numva nyine umuntu urwaye ikibyimba mu nda igihe amubagaga ahita apfa ahubwo gusa nyine bambaye hafi abantu benshi barakambwira ati nta kibazo azakubaga imana niyo ikuzi kandi uzakira kandi koko nasanze ari byo imana nimba izi ko nzapfa naribe nzapfa zaba Sandra sibyo hari abantu benshi bagiye barwara ubwo burwayi bwawe bikarangira babavuye kandi bagakira kandi wowe urumva mwamenye uburwayi bwamenyekanye butarakurenga sibyo wizera imana uzakira hari abantu badukurikiye bagukunda Sandra bagukunda cyane kubera igikorwa cyiza wakoze kuri ubu ngubu n'icyo wababwira abashimira kubwo banyize bakamba urukundo rwabo gusa nanjye namenyeshaga ko nabakundaga nanjye ntabwo nabirengagije cyangwa mvuge ngo ndabanga ko nanjye ndabakunda mama ku bijyanye no kwivuza ibijyanye n'ubushobozi ese ubushobozi mufite bumeze gute ubushobozi dufite nyine ntabwo ariko kwivuza twivuriza kuri mituweli bibaye ngombwa ko batavuza kuri mituweli ntabwo mbizi sinzi icyo twakora mwabasha se kumuvuza atari kuri mituweli ntabwo twabibasha nta bundi bushobozi dufite tuba mu cyiciro cya mbere nta bundi bushobozi dufite bwo twamuvurishaho bitabaye kuri mituweli nyine ubwo wakwifashisha inshuti n'abavandimwe ubundi Sandra baramukunda cyane mu gusoza kino kiganiro turaza gutanga nimero yanyu ya telefone kugira ngo wenda uzagira icyo yabona yafasha Sandra kuburyo yazamufasha akabasha kwivuza neza Sandra ku bijyanye n'ishuri ubu ngubu bimeze bite ishuri ntabwo nzi kuko nanaza ntabwo nasabyaga bushya abayobozi b'ikigo narwaye ari ku wa gatandatu ku wa mbere ari ishuri ku cyumweru ndataha ariko nyine ntabwo nabashije gusaba ubuyobozi bw'ikigo agahushya ujya wiga mu makanga mu wa mbere wa umwarimu aratangiye gukora ibizamini se byemeze bite kandi twenda gukora test urwa ngo test ntabwo ayikoze kuki mutamenyesha ubuyobozi bw'ikigo ko adahari mama impamvu tutamenyesha ubuyobozi bw'ikigo ko adahari ngewe nari nsi kwasabye agahushya ariko nanamubaze nomero z'umukuru w'ikigo akambwira ati ntazo nzi yazibaza abandi bana nabo bakamubwira bati ntazo dufite niyo mpamvu rero ariko cyane cyane nkajya numvaga ko mukuru we uriya babanaga nyine ari we wari uzi ku kigo aziranye n'abayobozi b'ikigo afite nomero zabo numvaga byanga bikunda yarabivuze ubushize tuganira na Sandra twamubaje ati se Sandra ufite papa ufite mama aratubwira ngo afite mama gusa afite mama wenyine gusa papa we yarapfuye atarapfuye ntabwo nanjye mbizi kuko mperukana nawe mfite inda ye y'amezi atatu ubwo rero sinakubwira ngo abaho cyangwa ntabaho kuko mvuze ngo yarapfuye nabwo naba mbeshye yego sinzi nimba abaho sinzi nimba yarapfuye none se mwari mwahuye gute twahuriye nyine muri Kigali turakundana ntibamajije kuntera inda nsubiye kumureho nawe nari umuzi ndamubura na kontakite zose ntazo wari ufite namba amazina se ntabwo wari uyazi amazina nari nyazi kuko dushobora kugira gutya tukajya kubona tukabona Sandra nka papa we wenda akaba wenda yibera ngo wenda nk'iburayi n'urugero akaza gukurikira kino kiganiro tukabona aravuze ati rwose nashaka ko nabona umwana wanjye nkamwitaho amazina ndayazi kuko ku ishuri na Sandra agenderaho none se ntabwo wagerageje kumushaka nagerageje kumushaka mbese wowe washakira umuntu ahantu utazi ntamushake aho nari nzi ari ntamubuze nyine ndamureka kandi nawe yari azi aho mba yari azi naho agomba kumbariza ariko ntabwo yigeze abikora mbese njye nari kumubarize ko aho nari nzi nyine nari nahamubuze umaze gusama waramwegera uramubwira ngo nasamye yego mfite inda y'amezi abiri ni nabwo muheruka yabyakiriye ute kibimubwira nyine nawe yabyakira neza barabikurikiranye ngo nyine yabyakiriye nabi ko yabyakira neza barabikurikiranye akamenya n'icyavuye mu iyo mbuto yiwe ariko ntiyifuje kubimenya rero ko ntabwo nongeye kumubona
birumvikana ntakunda katereke no kubitindaho cyane wenda ashobora kuzabona kino kiganiro akaba yagira icyo yavuga wenda abonye umwana we yarakuze cyane ntagamuzi ntamuzi azi n'isura yiwe ntagamuzi ntabazi ntagamuzi nk'ubu ngubu nonaha umubonye n'iki wamubwira se namubwira iki koko ntacyo ntabona cyo kuvuga Sandra umva ntago ubushize ntiro atubwiye uko byagenze wari ubizi ibiti ya mama tubwiye Tera ntago babyitaye ari mbizi ushize kwanze kubitubwira Sandra kigano tutiyorera ariko ibyo byabyiza tubivuzeho nta kibazo rero ntacyo mfite cyo kuvuga Sandra none se tugusanze aha ngaha kandi ubushize executive yaraduhamagaye atubaza ati se wa mwana Sandra ko mwakoranye ikiganiro mbere akaba ari ubufasha yabonye ni ubuhe bufasha ni ibiki twamuzaniye ujye kutubwira uko byari impamvu yaduhamagaye no ko byari byifasha ne mukuru wanjye ko yavuze ngo ngume kwa mama aravuga ngo byo nitaka icyanjye nzi ko ari icyanjye mfiteyo azakima njye nagiyeyo ngiye no ku ishuri nyine kwivugana na Mansera umunsi nari nabonye intege nagiye mvuze ngo ngiye kwivugana na Mansera mubwire atazambura wenda akavuga ati nanze kumubwira ngeze kwa mukuru wanjye nyine nsanga nyine yarandakariye nshinze ibintu nazi aranshinza nyine ngiye ntarwo no kuvuga ibintu byinshi nicecekera aranshinza ndicecekera ariko nyine aranjye baramubaza ati ngo nari biduhe ibintu bya Sandara biraha aravuga nyine avuga ibyamara nje telefone arayisiga yaguhaye ibiki n'ibiki mpaye matora n'igare n'imyenda yanjye na baga n'amakaye asize telefone nyine itamvuga ati ariko nyine hari ikindi bagiye kandi cyanjye bampaye bibagiye telefone arangije aravuga ngo telefone ngo nayamo ndamubaza se ni ukubera icyo utampa telefone aranyiho yarambwira ngo icyo nzi ko ngo nayama avuze ngo nayama ndamubwira ati arangira atambwira ngo ibyo bamuzaniye babizanye mu rugo rwe niwe babihaye nuko ari njye byaciye ariko niwe babihaye mu magararo zine uwabimaye arambwira ati ibyo byose bazanye byari ibyanjye telefoni nayo niyanjye ayime kora yaraguhamagaye anjije telefone yanga kuyima nyine duhamagara n'umuyobozi wa Kicukiro telefone yanze kuyitanga tujya mu hantu nyine ngo hari habaye inteko aragenda asanze abayobozi ari inshuti aragenda nyine numva ibyo bari baganiriye gusa nyine ntababwiye ikibazo cyanjye uwo yakuyeho telefone yayijimije yayikuyemo simukadi telefone yayibitse aravuga ngo barayimwibye kandi twagize telefone ayifite mu ntoki ari no kuyihamagariraho n'abantu anje aravuga ngo telefone barayimwibye ngo azayibona nyuma y'amezi abiri ubwo ni ukuvuga ngo ibindi byose warabibonye ariko ikibazo telefone niyo utabonye none se ubundi ni biki yagushinjaga nsinzaga ngo nagendaga ngo muvuga ngo musebya ngo ndi umwana nyine udakora ndivaze mu rugo rwiwe gusa nanjye nyine yavuga ngo ndivaze mpitamo ndamubwira ati nimba ndivaze nta bindi ava mu rugo rwawe n'amagambo yanjye nyine navugaga nayo uyakire mwihorere ugume ukwawe nigendere nanjye ukwanjye yagira ngo ukore iki kandi wari umunyeshuri
bushani yo abisubiza nyine ubwo byabonaga nkora bakifuza ngo nkore ibindi ntubizi. Sandra ihangane ubwo se yarakwirukanye aravuga ngo genda ujye iwanyu atunge baze mu rugo rwe. Mama ubundi Sandra nuriya bapfanaga iki? Sandra nuriya nta bavandimwe kuko uriya nimo kurekwa nyina wabo. Rani nk'umwana wanjye nareze ari agahinja ndamurira ndamukuzangana kuriya. Banamushyingiye? Yego ko cyane rwose. N'amashuri ye ninjye nayakurikiranaga. Buriya yarize arangije wa gatandatu secondaire. Yarangije iriya hakurya mu Kingi. Yego. Ndanamushyingira ndanamusura namufataga nk'umukobwa wanjye nk'uko nafata Sandra. Yego. Wabyakiriye ute kumva ngo yabwiye umwana ati mvira mu rugo? Ngiye byarambabaje. Byaranababaje nabwe nk'umwana nareze nirereye koko iyo mico wayikuye hehe wayivanye hehe. Ariko nyine birangira nyeretse ko atagishaka Sandara. Ndanababara ndamubwira nti wa mugani ikibazo umubyeyi arakirigata. Sandara n'uwanjye kandi n'umundi namuguha yatananiye. Nubwo tunaniwe kubana na Sandara aka kanya. Yego. Twarabanye wowe ugakura nkabarira mu gakura muri abana. Tukabanganisha uko mungana uko nguko. None ukaba unaniwe kubana na Sandara umwaka umwe basi. Yego. Uvuga ati Sandara aranse bya Sandara aravuga ngo ndamuvunisha. Sandara aravuga ngo bampaye amafaranga ye ndayakoresha. Ndamubwira nimba uzi ko ayo mafaranga bayaguhaye ukayakoresha ahubwo. Ngo n'urubanza rukuriho ntabwo ruri kuri twebwe n'akazi kawe. Yego. Ndamubwira nti si ubundi kuki uvuga ngo Sandara aravuga ngo baguhaye amafaranga. Nyine ikigaragara iyo telefone nimba uyitwimye. Okay. Ubwo hari ikintu bajya baguhaho nyine. Kuki ariyo utwimye se kutafashe igare se? Yego. Ikigaragara nuko iyo telefone ariyo igufitiye akamaro. Nyine ariko arayitwima nyine turamureka. Turamureka ko njye yari yambwiye ati Sandra azaza afate buri kimwe cyose cyitwa icye acukwawe acukwe nanjye ncukwanjye. Ndanamuseka ndavuga nti sibyo nibyo wahisemo mwana wa uhisemo ko njye nawe ducura no kubiri kubera iki? Kubera iki duca ukubiri? Arambwira ati ubwo ni uko bimeze nyine azaza afate buri kimwe cye. Telefone rero nyine ndayitwima aratubwira ngo azaduha ngo azaduha ngo mu mezi abiri. Aramubaza ati hagaze angahe? Iyo telefone ihagaze angahe? Ati ku isoko ni 81. Ariko Sandra aramubwira ati njye ntabwo nshaka amafaranga, nshaka telefone, cyane cyane ko uriya mukobwa ari wayimuhaye yari yambwiye ati nari nayihaye Sandra kugira ngo ajya batwayimuhaye kugira ngo ajye ayigiraho. Sandra aramubwira ati njye sinshaka amafaranga, nshaka telefone nahawe kugira ngo ijye mfasha mu kwiga nyine. Yego. Birarangira nyine twavuye nijoro nka saa tatu saa mbiri turitahira. Nta kindi kintu rero nari kubikoraho. Ndavuga nti Sandra wanjye ngwino dutahe kwiga ntibijya bishira. Ubu ni ukuvuga ngo Sandra ahangaha ntabwo wamushakiye wenda ndi yakigano hafi mu gihe ukina murwaje? Kubera ko nkiri kumurwaza nyine ntabwo nari nabikora. Ariko nzabishaka. Yego. No kwihanga. Mama se ubundi ubushize tumusura tukamuzanira biriya mukuru we yakubwiye ko twabizanye? Okay, ubushizemo musura mukamuzanira biriya ngiye ngo mukuru we yabimbwiye hashize nk'iminsi nk'ibiri cyangwa umwe. Ariko arabimbwira nyine arambwira ati uzabona umukobwa wawe agiye no hanze. Ndavuga nti Imana yaba ibikoze byaba byiza. Ati yabonye umuntu, hari umuntu wamuhaye inkunga wo hanze ariko w'umunyarwanda ari kuba hanze ariko afite itorero kuriye hano mu Rwanda. Arambwira ati yamuhaye isukari, yamuhaye umuceri, yamuhaye matera n'igare ndetse na bagi. Ndavuga ni byiza se yamuhaye isukari ingana ute? Ni nk'ibiro nka 25. Arambwira ati hoya ni nka 30. Yego. Ntibyaba byiza. Yego. Hanyuma arambwira ati ndakoherereza amafaranga 500. Ndavuga nti Sawura bugize neza. Twe numva ibintu by'umuceri n'isukari nyine numva ko
nta n'ikintu bitwaye ari iby'umwana kuko ari we mufite ariko nyuma nza kumenya ko bamuhaye umufuka w'isukari ibiro 50 n'umufuka w'umuceri n'igikombe cya nido n'ibyo byose ntabwo nta kibazo ibyo ngibyo byo kurya ni ibyanyu ntaribi ariko nshaka iyo matera matera ndayimusaba arambwira ati reka icyageze mu rugo ntigisohoka nta kintu naguhategereza ibyawe nawe bizaza ndabyihorera nyine numva nta kibazo nibwo hashize nk'icyumweru yaza muri vakansi ndamubaza ntiruraje nta n'akantu uzanye ati se mama wagira ngo nzane iki yore kuri iyo sukari n'uwo muceri wumva unzaniye atahaha tishwi insina nabasha no kubikoraho rwose nuko birarangira nuko byagenze nta kimwe yampaye gusa ndabizi ko babimuhaye ariko nta kintu na kimwe yampaye uretse ayo mafaranga 500 byonyine mama urumva byari kugenda gute ari wowe wenda njyewe ari njyewe ari njyewe nkanjye biriho yego ntigufata kuwo muceri afata no kuyo sukari isukari ni nyinshi 50 isukari yarabuze igihe cyarindwe yego akafata nk'ibiro nk'icumi agafata no ku muceri nk'ibiro nka 5 yego sibyo akabinyoherereza nayo niyo matora cyane cyane ko batari bazikeneye bari bafite izo baryamaho kandi ari umukobwa wanjye aratuzi azi ubuzima tubayemo azi uko tumeze ntambwiye ntabizi ko nta na matera tugira yo kuryamishaho n'abashyitsi namwe mudusura natesandara niyo yavuye iwanyu akaza muri vakansi tujyama tubyigana iyo matora wayimpaye mwana wa nari nyina arayinyima ntabwo nari guhangana nawe ndavuga ke nta kibazo nyine ndabireka nubwo kugira ngo tujye kubizana nuko yarangije kuvuga ati sinyishaka umukobwa we sinyishaka sandara niyo mpamvu na twagiye kubizana ubundi iyo hatawe izo procedure yari kubihamana byose nta kintu byari bintwaye mu buzima busanzwe ahanga mu rugo mubayeho gute mu buzima busanzwe aha mu rugo turi umuryango utari muto uri bangahe turi umuryango ugizwe n'abantu 8 mu buzima busanzwe rero tubaho tubaho turashakisha n'abandi muzima nkakora icyo kiyede nakibonye ye gusabura tugora ariko nyine tubaho kandi turiho ahangaha uri ni wawe cyangwa wenda uracumbitse ya hasi wanjye navuga ngo si wanjye ni hehe uba mu rugo iwanyu aya na aha tuba ni nkaho ducumbitse agari wacu saha ni saha twahasohoka tukagenda Sandra rero abantu benshi baramukunze badukurikiye niki wababwira nababwira ngo barebe ngabari nababwira ngo Sandra ararwaye cyambira keneye na masengesho yego akeneye inkunga y'amasengesho akeneye gusengerwa kuko isaha n'isaha azajya ku iseta ntabwo nzi umunsi azayigeraho ariko azayijyaho no kumusengera rero inkunga ya mbere ni amasengesho kugira ngo azave ku iseta amahoro kandi bamubage neza ntihazagire inkurikizi kubera amasengesho yabo ikindi navuga ni ubufasha mu kumuvuza no gukurikirana ubuzima bwe ndumva nta kindi nabasaba kandi ibyo niba bikora basaba bakoze cyane hariho umuntu ushobora kuba udukurikiye wifuza kuzagira icyo abafasha cyangwa akabaganiriza mwatanga nimero yanyu ya telefone 0783 4 1 7 5 1 mwasubiramo 0783 4 1 7 5 1 iyo niyo nomero yanjye bambonaho nta yindi ngira ni iyo ngiyo Sandra ukomeze wihangana uzakira sibyo turagusengera kandi n'abadukurikiye baraza kugusengera nshuti bakunzi mwese mwakurikiye iki kiganiro kikaba cyari kirimo ni nk'ibice bitatu ku bijyanye n'uburwayi bwa Sandra ararwaye afite ikibazo mu nda ku buryo muri ino minsi ari buze kujya kwibagisha mu nda kuko basanze ngo afite ikibazo harya ni hehe mama ni ku murera ntanga cyangwa se kumuyobora ntanga yego ikindi gice cya kabiri twari turi kuvuga imibereho ya Sandra aho yarabaye
byaje kurangira bibaye ngombwa ko adakomeza kuhaba kandi ni naho yigaga ataha hano mu rugo iwabo urumva ubu ngubu ntabwo ari kwiga ararwaye ikindi gice cya gatatu ni kubijyanye n'imibereho yiwe ahangaha mu rugo abana na mama we aha barwahageze nubwo se ndatabaye ngombwa ko tuhabereka ariko akenewe gufashwa nta kazi mbese nyine nta buzima bufatika bafite nshuti bakunzi bacu hari nimero iri hano mu kiganiro ndetse nayo yanditse hasi niyo nimero mushobora gucishaho ubufasha mufasha Sandra abashe kwivuza abashe kwiga ndetse abashe no kubaho mu buzima bwa buri munsi.